eyo kwangwa ni mapipo bimeze bite bantu banje kadusuza abantu baduteze amatwi banadukurikiye bari mu ntara y'amajyaruguru intara y'amajyepfo iburengerazuba ndetse n'urasirazuba ndetse no mu mujyi wa Kigali by'umwihariko abantu badukurikira bari hanze y'igihugu cy'u Rwanda kamabwire ngo mumeze mte nk'ibisanzwe cyane yacu ibagezeho ibiganiro bijyanye n'ikoranabuhanga cyane cyane ariko nibibuze ko niba ari n'ikintu kidasanzwe cyangwa se kiri gucicikana ku mbuga nkoranyambaga twakiganiraho uyu munsi rero nta kindi kintu kiri kuvugwa hari kuvugwa inkuru y'abasore bakomeje kuvuga ko nta bukwe bateze gukora ibi byagaragaye uyu munsi ubwo umusore uzwi nka Rocky Kirabiranya uzwi mu gasobanuye ndetse n'abasore be harimo uwo bita Papa Cyangwe uwo ni nawe amanaging muri iminsi mu bijyanye n'umuziki ndetse n'inshuti ye y'akadasohoka izwi nka Gaddafi Plo cyangwa se gafotozi akaba ari umufotozi koko wakamejeje well aba basore rero ubwo bari bari kumwe n'uyu Rocky Kirabiranya baje kugaragara mu mashusho bifashe bababajwe banatewe n'agahinda n'indirimbo iherutse gukorwa n'umusore bita Ngabo Medari bati yo bantu banje mbabaye cyane n'agahinda kenshi bira bintu rya muhanzi yakoze ntibibakange bisa nk'aho ari ukugumura abantu nabonye yakoze indirimbo irimo ibintu ngo by'ubukwe ngo kuko yabonye haryabonye miliyoni imwe mu minsi ibiri n'ubusa shasindoka miliyoni ntago yatuma mudohoka ku mugambi ngo mukore ubukwe nta gikwe giteganyijwe ku bapampe na cyane ya ndirimbo ntigumura urubyiruko mugambi ni wabonye twinywera afya bore kinyoka ibi byaje gukurura impaka zitari nkina gato ku mbuga nkoranyambaga usanga abantu benshi bagiye babipostinga ko uyu musore Rocky Kirabiranya yabakomeje kugumura urubyiruko ahubwo ari we ko ndateze kuzakora ubukwe nyamara mu gihe bigaragara ko we ashobora kuba yarigeze kujya mu rukundo cyangwa se n'ubu ngubu akaba arurimo ibintu byakomeje kugenda bicicikana hirya no hino ariko haribazwa ese koko urubyiruko rw'u Rwanda ntago ruzakora ubukwe comment share and like ndetse na comment y'umuhungu wanyu mu mipango official ciao ciao.